Jewe ubugenzacyaha bwarampamagaye simbizi nimba ari yago wandeze mikoro hasi neza sinzi nimba ari yago wandeze sinzi nimba ari inshuti zanjye zangambaniye yego ariko jewe muri kuno kwezi ku munsi wa mbere ku wa gatandatu nibwo nahamagaye n'umunyamakuru bita ariko ngiye mfukamye muri aka kanya saba imbabazi bindi ku mutima yago ko nta kintu mfa nawe nta naho nziranye nawe ndetse nanaho tunanahurira usibye kumwumva ku binyamakuru gusa ntabwo urahura na yago reka da niwe wanyandikiye topic aranayizana ndetse akatinze nk'ishuri igihumbi zose ambwira uti vuga gutya na gutya uburyo mwahuriye muri korodoro ambwira n'uburyo ki ntabwo nari nzi ko abanyamakuru nabo bagirana ishyari yego ariko naje gusanga sha abantu atari beza pe kugizana n'iyi saha akaba ari cyo kintu cyanzanye nanasaba imbabazi mvuga ko imana igomba gukumira umugisha kandi mvuga ko naguharasinze ndetse naguharabitse ku rwego rwo hejuru nde nakwinjirira mu buzima ndetse mvuga ibitari byo mvuga kuri umutinganyi yago utari umutinganyi rwose banteguje inkuru bayinteguza bansindishije bampaye ibyo byabwenge kugira ngo bikunde mvuge ko ndyamanye nawe ngo mvuge ko ndi umutinganyi ngo barahita bumva ko nawe uri umutinganyi mu by'ukuri yago ngiye ngusabye imbabazi pe ku rwego rwo hejuru n'imana ibyumve n'imiryango abafana bawe n'abafana banjye ndetse n'abafana ba The Choice mwese mbasabye imbabazi mvuge ku mutima ntabwo uri umutinganyi narakoreshejwe banyishyura ubufaranga bwa feke ndetse banangurira n'inzoga nkora n'ibintu ntazibukiye bwaho nibwo nasobanukiwe ibintu nakoze navuga uti ese ibintu nakoze n'ibizima nibwo namuhamagaye inshuri igihumbi ti wo kabyarawe yagora muhamagaye ti wo kabyarawe ti mfashe umbwire uri ngo nigeze mbisobanukirwa jyewe naje nk'umuntu uri buhembwe amafaranga kandi uri bufatwe neza nkuko yabiteguye turi ya muntu nakora kiriya kiganiro ari vibe ndabanza munywesha akantu akora ikiganiro ari vibe jyewe ntakubeshe kiriya kiganiro nakoze vuga kuri yagombaga ngo najyamanye nawe kandi nkaba ndi umutinganyi ruharwo nabyemerera ndetse umwami w'abatinganyi yego ntabwo byari ngombwa ko mbimuzanamo yego kandi yagafitanye beef n'abatinganyi bagenzi banjye kwitwa umutinganyi ntabwo ari ibintu byoroshye ubumva wabireka nabireka ariko byaranze hari igihe se wigeze utangira urugendo rwo kubireka nabiretse umunsi umwe ariko iryo joro ntabwo naraye mu rugo nazengurutse kigali nzenguruka convention nzenguruka kacyiro nzenguruka gikondo ndi gushaka umugabo turi buhuze rwose si ukukubesha pe amavideo y'urukozasoni ntabwo uzongera kuyakora ndarahiye n'izi imbere y'imana ngenda arahiye ko mvuga ko abadukuriye muri aka kanya ngiye kwisubiraho kayusi nkasenga imana kumi ibikorwa bizima yewe nkanava no kuyo neye rwose ndacyari ikibindi kitagira ingata mwabakirisitu mwe mukomeze mutube hafi The Choice Live. Yes, reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza aho uherereye hose, Aziya, Australia, Burayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda. Reka nguhikaze niba utamerewe neza ihangane. Ejo n'ejo bundi nawe ubuzima uzameze neza. Umunsi byanze kubera impamvu runaka nawe utagize mu ruhare ariko burya muri ubu buzima habaho chance na cast. The Choice Live. Niho ugomba kwibera ubuzima bwawe bwose. Niba utarakoze subscribe uyikore kugira ibiganiro byacu bya buri munsi bitajya bibe. Gucika kayo umeze ute ya meze neza ndashimira imana dutangiye weekend mvuye mu kibada biterwa n'igihari biterwa nuko muvyumva ibyo bintu uri kuvuga se urumva bijyanye satani naramuririmbye ariko nubwo namuririmbye yankozeho mwiyi minsi nuhuye n'ibibazo byinshi yego egereza mikoro kuba nkihumeka umwuka w'abazima ni nacyo kintu nshimira imana yego ntabwo bivuze ngo tugomba kubaho nk'uko abantu babyifuza ahubwo tuba tugomba kubaho nkuko imana ibyifuza tukajya naho ubuzima butwerekeza yego mikoro neza yegereze se nawe ujya uvuga imana reba ukuntu witobaguye so ni ukuvuga ngo nubwo nitobaguye ibi ni ibirango by'ubuzima bwanjye ese ayo maherena ari ku mazuru aratoboye cyangwa ni utuntu ndatoboye ahangaha rwose ni intoboro ndatoboye ndetse no ku bugabo bwanjye ariko reba ukuntu uri kugira udusatsi ndetse no ku bugabo bwanjye hariho n'impeta impeta y'ikizi impetanye nituma ngira aho ngarukira iyo ndi guhura n'abantu duhuje igitsina n'abantu duhuje ndetse hormone abantu muhuje hormone ushatse kuvuga ushatse kuvuga ngo abantu tujyamara duhuje igitsina kuko ngende umutinganyi harimo abatinganyi babyemera genda byemera kuko ninjye muntu weruriye abanyarwanda kugira ngo banyisanzureho nanjye mbisanzureho yego kandi hari n'ababikora byihishwa nk'abo bose twumva ngo nibari kise muhungu ndetse n'abantu ba Godfather ndetse n'abantu ba Gerard ndetse n'aba motion bose n'abantu bikora byihishwa ndetse n'aba brilliant ariko njyewe ndabyemera nge ahubwo nari mfite gahunda yo kuza abajyana inama ejo bundi hari umunyamakuru uzwi cyane nka yago niwe watangaje ibintu aravuga uti bano batinganya bakora ubutinganyi byihishwa bakwikose bakigira inama
bakegera uriya mutinganyika yose byemerera yego wanagarutsweho mu minsi ishize ukora ikiganiro uvuga kuri yago icyo kintu turaza kuza kukigarukaho ni nacyo cyane uyu mwaka umwe iminsi nacyo cyatumye rwose nkobagira rwose ndahangayika cyane birenze kubikeka byagenze gute so hagataho ngaho ni beshi bagize amatsiko kuko hashize iminsi ibiri mfunguwe jewe ubwenza cyaha bwarampamagaye simbizi nimba ari yago wandeze mikoro hasi neza sinzi nimba ari yago wandeze sinzi nimba ari inshuti zanjye zangambaniye yego ariko njewe muri kuno kwezi ku munsi wa mbere ku wa gatandatu nibwo nahamagawe n'umunyamakuru bita babu ukora ku mpano online ambwira ngo ndashaka ko dukora inkuru kuri yago itwika iri butume dusarura iri nitume yago azima burundu ntazongeye no kuvuga muri entertainment dore ko ngo yica ngo muzika nyarwanda ngo dore ko yica ngo umunyamakuru muri make icyo kiganiro wagikoze ushaka kwica kariya ya yago ariko nabikoreshejwe n'umuntu wasindishije amibyo bya bwenge ariko nyine mwagikoze mu rwego rwo kwica kariyeri yayago yayago yego ariko njyewe kubera ko nta rinzi cyagambiri iyo muntu ntazi kinini cyapfa na mugenzi we cyangwa yago ntago nigeze mbisobanukirwa njyewe naje nk'umuntu uri buhembwa amafaranga kandi uri bufatwe neza nkuko yabiteguye turi ya muntu nakora kira kigana ari vibe ndabanza munwesha kantu akora ikigana ari vibe gero nakubesha kira kiganiro nakoze vuga kuri yago mvuga ngo najyamanye nawe kandi nkaba ndi umutinganyiro harugo nabyemerera ndetse umwami wabatinganye yego ntago byari ngombwa ko mbimuza namwe yego kandi yagafitanye beef n'abatinganyi bagenzi banje bagende bamuharabika bivuze ngo yago bira ibyo wamuvugagaho byuko ari umutinganyi navuze ko yago navuze ko yago namcrashings mvuga ko namukunze mbese avuga n'uburyo ki niwe wanyandikiye topic aranayizana ndetse akatinze nk'ishuri igihumbi zose ambwira uti vuga gutya na gutya uburyo mwahuriye muri korodoro ambwira n'uburyo ki ntago nayinzi ko abanyamakuru nabo bagirana ishari nta nubwo nayinzi ko abanyamakuru nabo bagirana inzika bakagirana umutima mubi yego ariko naje gusanga sha abantu atari beza pe jewe yarambwiye ati ugende uvuge ko yago mwahuriye ahanaha mugahuza umubiri mugakorakoranaho akagukunda nawe ukamukunda ndetse kaguteranya no kubukwe bwa dumba urumva ibyo bintu mani iyo topic yera yanditse ubwo ngo ibyo wowe wakoze wabikoze nkaho hari filimi uri muri acting ibyo umuntu yateguye kumbe we kuba yarafite intego yo kugira ngo aharasinge mbetse anazimye yago yago se wamuzimya mu buhe buryo ko mwese barenze ko mbizi neza hari kintu ngiye ndibugarukireho yako muzi ku makanya mukanya gato ndakivuga yego tivuge nta kibazo jewe yago mperuka kubona inkuru avuga ati bano batinganyi batingana bwihishwa bakaza batwinjira mu buzima bakadusebya bakavuga imibereho yacu bakanatuvuga nuko tutari nubwo atari ngombwa kuza kuvuga amazina yabo bara igera yababwiye uti mwebwe nta kintu na kimwe tubaziho usibye kugenda mutingana na burumwe wese mukagenda nabwo mutingana ku karubanda mugenda muteka imitwe mugahunga igihugu cyanyu cyababyaye aho kugira ngo muze mukorere igihugu nubwo nta tegeko rihari ribahana nta n'itegeko rihari ribyemera ariko mwagakwiye kuza mukiyunga n'igihugu cyanyu cyababyaye ndavuga bariya biriya byagiye hanze biriya bitinganya ibigenzi byanjye byagiye hanze navuze amazina ariko jyewe ndagira ngo ngire yago bagushakaho iki nambe nange narashutswe ndaguhara singa ndetse ndaguharabika ndetse ndanakwibasira cyane mu buryo bubi bufadika kugizana n'isaha akaba ari cyo kintu cyanzanye nanasaba imbabazi mvuga ko imana igomba gukumira umugisha kandi mvuga ko naguhara sinze ndetse naguharabitse ku rwego rwo hejuru ndanakwinjirira mu buzima ndetse mvuga ibitari byo mvuga kuri umutinganyi yago utari umutinganyi rwose banteguje inkuru bayinteguza bansindishije bampaye ibyo byabwenge kugira ngo bikunde mvuge ko ndyamanye nawe ngo mvuge ko ndi umutinganyi ngo barahite bumva ko nawe uri umutinganyi mu by'ukuri yago ngiye ngusabye imbabazi pe ku rwego rwo hejuru n'imana ibyumve n'imiryango abafana bawe n'abafana banjye ndetse n'abafana ba The Choice mwese mbasabye imbabazi mbwiye ku mutima ntabwo uri umutinganyi narakoreshejwe banyishyura ubufaranga bwa feke ndetse banangurira n'inzoga nkora n'ibintu ntazibukiye bwaho nibwo nasobanukiwe ibintu nakoze navuga uti ese ibintu nakoze ni bizima nibwo namuhamagaye inshuri igihumbi iti wowe ukabyarawe yagora muhamagaye ti wowe ukabyarawe ti mfashe umbwire uriya munyamakuru bita babu wankoresha igihano ndi kuvugaho nawe agikureho babu ukora kuri impano online niwe nahamagaye nawe umbwira ati ndamutakambira ti kuraho icyo kigihano wowe ukabyarawe si biriya bintu nakoze nabikoze nasinze
kandi ni uwansindishije nta nubwo nezi kuri bunkoresha ibintu nka biriyo kwabarira rwose bikureho pe arabyanganyaga kubyumva yanze kugikoraho kigali yanze kugikuraho kugeza ubwo twagenzuwe n'ubushinja cha n'ubugenza cha baraguhamagaye je baramfunze mfungwa iminsi irindwi yose yago niwe wansaba imbabazi aravuga ati uriya muhungu nawe si yago ari n'umwana mwiza n'umwana mwiza byate kubwego rwo hejuru turi ya mwana w'umunyarwanda kubana aniyemerera ko ari umutinganyi kandi kaba nta muntu arenganye nta n'umuntu abishishikariza akaba yarashutswe n'umunyamukuru mugenzi wanjye urumva ko mfite abanzi bangendaho kuko ibintu avuga kuko yakoba aramwanga pe ako nubwo bamwanga mu bisanzwe nge abantu bamfataga nk'umuntu uririmbye indirimbo ziri comedy nka za satanu zatugenda kugeza ryari bakamfata nk'umuntu ngetse uri muri comedy wiyambarira amakanzu biraho ngo bisanzwe sibyo ariko nge mfukamye muri aka kanya saba imbabazi bindi ku mutima yago ko nta kintu mfa nawe nta naho nziranye nawe ndetse nanaho tunanahurira usibye kumwumva ku binyamakuru gusa sibyo ntabwo urahura na yago reka da ahubwo ngewe mfite amatsiko mfite n'isoni zo kuzahura nawe kubera ko ibintu namuvuzeho mvuga ngo ni umutinganyi ngo naryamanye nawe abaturanyi baza baturabusurira naramubesheye naramubesheye ku rwego rwo hejuru naramubesheye rwose ku bantu badukurikiranye kano kanya bansabira imbabazi bumve yuko nakoreshejwe n'ibiyobyabwenge bikoreshwa n'umunyamakuru mugenzi we ari gushaka ngo muharabike kugira ngo bazamuke ngo nawe ngo asigare ubona uruhe rwango bagirira yango yago ruturuka kuki so ibintu ikintu gituruka ku rwango banga yago navuga ko ari kagasha ariko gutuma umuntu yazamutse cyangwa ari mu bikorwa byiza urabizi yago afasha abana batishoboye afasha imfubyi afasha n'abapfakazi ndetse agufasha no kujya hanze iyo byabaye ngombwa akagushakira byangombwa akaguhuza n'abadiaspora bakomeye yego akaguhindurira ubuzima waba uri mu buyobe akaba yanakuremera sibyo ntabwo mwubwigeze mwumva umukobwa watewe inda yafashije agaha ibihumbi bibiri by'idolari yago agahita ava mu buraya agahita ashinga business ubungubu ntageze kure abonye n'undi mu mama yaguriye igare ejo amagare ejo bundi inyogoye yamukoresheje ubukwe hari undi muntu hano mu rwanda urabikora ahubwo yago rwose unyumve kuno kuri kwanjye wowe uri n'umuntu w'umugabo pe ku rwego rwo hejuru ngiye mu kuri isari abantu bose bambesheye abantu bose bambwira gushinja abantu abantu bose bantegeka gukora ibintu bibi ngiye nkutereye isari ahubwo baranakwanga sogi ya mbere kabisa kandi njyewe nanasenga mvuga uti data twese wo mu ijuru mpere umugisha yago kuba narahuye n'ibishuko nkahura n'ibiyobyabwenge nkakoreshwa n'abanyamakuru bagenzi be bamwanga bambwira ko mvuga ingwano umutinganyi atari umutinganyi bambwira ko nimusebya ngo arahita ajya hasi ngo cyane ngo bayifunze mu by'ukuri data twese wo mu ijuru ubyumve pe ngiye msengeye yago mbikuye ku mutima kandi samata kirangoye rwose nayimaze iminsi nifuza guhura nawe umunyamakuru ngira ngo ubuno tumwa ubungereze kuri yago data twese wo mu ijuru ubyumve pe ngiye mfukanye hano saba imbabazi kuri yago no kubafana be ndetse East Africa n'abanyarwanda badukurikiye muri rusange mvuga ko biriya bintu bitazongera ndetse ngiye gukora ibintu byiza kandi amahoro imana abane namwe yego urakoze cyane gacha rero noneho tuganire sasa uwo mutipe amaze kuguhamagara witwa babu wo ku mpano online yaguhamagaye ngo mukorane ikiganiro yakubwiraga yuko ari iyihe mpamvu agamije iki so ntabwo yambwiye impamvu ifatika yabigize ibanga yarakubwiye ngo nudukore ikiganiro gusa kuko avuga yuko mu ntangiriro yago bagitangira kwinjira muri social media cyangwa entertainment muri rusange ngo bari inshuti ariko nubwo bari inshuti yabimbwiraga ndi muri free nasinze yego kuko urumva ko twe twanyoheza ari keri ndetse na byeri ntabwo nari nzi ko yahangira agahimbira yago yago nawe urwango we yanga yago arukura kuki impamvu yanga yago navuga ko ari uko yateye imbere bagasigara hasi ibyo bituma yanga umuntu kubera ko bahoranye ngo nta kintu na kimwe yigeze amufasha ariko njye ndahamya neza ko urucira amakasi rugahitana nyoko burya nta kuntu wakira urubanza umuntu nujya gucukura n'imva nujya no kwihorera uzacukura imva ebyiri kuko nubwo yashukishije ibiyobyabwenge akankurikije icyo kiganiro ngo mvuge kahego gukora umutinganyi ko twaryamanye kandi yago nta muntu yanga nta n'umuntu arenganya kereka iyo umwibasiye ukamuhohotera ukanamubangana ibina buno butumwa rwose ubu nawe wagiye muri big energy group nagiye muri big energy ya group ariko nubwo nyirimo mba ngomba kurya ndi menge kuko kino kibuga ntabwo ari sawa abanyamakuru hari abanyamakuru b'abagome mw'abanyamakuru mwe muri abagome nge ndabivuze kuko muradushukisha inzoga mugadushukisha ibiyobyabwenge ngo tugende duhimbire abantu tugende tubite ibyo batari byo mwebwe muri abagome abanyamakuru ni abagome kubera ko mugirira amashyari bagenzi banyu nubwo natwe tugira amashyari ariko ntabwo twageze ahanyu kugeza ubwo nimpimbira umuntu ngo ni umutinganyi atari umutinganyi ari byo bateguye iki ni cyo gihe ngo nsasa inzobe mvugisha ukuri ntabwo ndi kurya indimi yego
abadukurikiye muri aka kanya ntabwo bari bwumva ukuri kwanjye ariko ukuri kwanjye ngo uhagazeho n'amaguru yombi nzanabivuga live mbivuge neza bumva jyewe n'ubugenza cyaha nabivuze uko biriya ino mpamvu bambabariye yagaravuga ati nawe siwe n'amaco y'inda yarashutswe bamuha inzoga bamuha ibiyobyabwenge deni abona kumpara singa mbona no kumanabika yego eh yagubwe ibintu turi kuganira ni ibintu biri tuba dushaka yuko dukora ikiganiro kiri mu mucyo yagubwe mwahuriye kuri libu ntago twahuriye muri libu yarahamagaye kuri telefone yego nimba ruko bimeze nimba yarashutswe kuko byukuri nimba hari cyo dufa yagakwiye kuvuga kikakemuka nimba ni deni murimo namwishura ariko yasabiye imbabazi sinanjye ngenyene yasabiye imbabazi hari benshi bagiye bamwibasira tugaruke kuri ubugenza cyangwa bugufata bwakubwiye ko bugufatiye iki bambwiye yuko bamfatiye gukora amavideo y'uko za Sony mpara bikabantu harimo n'uwo bitayago nkabivuga mu magambo adahesheje icyubahiro mu bantu ndetse na rubanda harimo no kwamamaza ubutinganyi harimo no gushishikariza abatinganyi ngo babizemo kandi batabirimo no kubikundisha abana bakivuka ndetse bampanira uburyo ki bagomba kumbwira ko ubutinganyi bwanjye ngomba kubukora guhita cyanjye nabo duhuje hormone ntagomba kugira undi muntu mbiza namwe nuko navuze inka mu mazina yayo mvuga ibitsi nuko biri mbese ama video y'urukoza Sony ntaguzongera kuyakora ndarahiye nizi imbere y'Imana genda rahiye ko mvuga ko abadukuriye muri aka kanya nge ngiye kwisubiraho kayusi nkasenga imana kumi bikorwa bizima yewe nkanava no kuyo neye rwose ndacari ikindi kitagira ingata mwabakristo mwe mukomeze mutube hafi eh urashaba urasaba abakristo bagusengere bansengere abazimu bandimo banvemwo wenda navuga ko imbere y'imana byose byashoboka kandi asubuka yo uba wumva wava muri bino by'ubutinganye so ubutinganye nubwo ari hormone navukanye kubera imana nabuvamo kuko nta imana itakura umuntu ntanayitambuka ubu wumva ari bibise ntago kwitwa umutinganyi ari ikintu cyoroshye kwitwa umutinganyi ni ikintu gikomeye cyane genda kubyiza ukuri ndanakurabura pe biri serious kwitwa umutinganyi ntago ari ibintu byoroshye ubu wumva wabireka nabireka ariko byaranze hari igihe se wigeze utangira urugendo rwo kubireka nabiretse umunsi umwe ariko iryo joro ntago naraye mu rugo nazengurutse Kigali nzenguruka convention nzenguruka Kacyiro nzenguruka Gikondo ndi gushaka umugabo turi buhuze rwose sugukubesha pe genda kubyiza ukuri narazengurutse akabigaseka nk'akeza narazengurutse wararyamye buri bitotsi narajyamye buri bitotsi nicwa n'ubushuhu buriri rwose buratoha kubera ibyuya kandi ntabwo hari n'igihe ngewe njya mbitekerezaho neza nari igihe ushobora kujya gushaka nk'umuntu muhuje gutyo hanyuma ukamubura ye ndamubura icyo gihe iyo mubuze mfata umwanzuro wo kwitera akanyamerika nkashaka ko duhuje hormone nkavuga ati dumba ubwo buriya muri amerika nubwo bari kumungera nanjye ndagatera pe oya n'ubuse ntabwo turi buze kuza kuvuga amazina y'abantu uraza kuza kuvuga ku giti cyawe usobanura uburyo jyewe ndahekereza umuntu utari kumwe nkavuga ati nkawe rwose hari nkuriya dekati nkamwibazaho nkavuga uti uriya mugabo rwose kano kanya turi kumwe ubu mwahita nkurura ifoto ye akaba aricyo kintu kurura ziriya kasike mbona ziri kuri cyano ye akaba arizo nkurura rwose nkakurikiza izina rye pe ndakubwiza ukuri nkamunyesebura neza nkumva nkamwishimishaho bihagije nkumva ndarangije nk'abandi bose nkatuza amahoro agataha akabona kuryama iyo nkiyicwa nkiwakuye nkavuga ati none se ko bavuga yuko cyangwa tuzi ko imbaraga z'amasengesho zikora ntabwo ugerageza kujya gusenga oya mu busanzwe ndasenga kandi usengera he usengera mu bakristo bahehe twe tugira amadini dusengamwo abatinganye mu Rwanda se tugira amadini bita ingoma y'ikuzimu oh yes dusengamwo urumva ariko aho ntabwo ari mu bakristo ntabwo ugeze ugerageza kujya mu rusengero urusengero rusanzwe narugiyemo umunsi umwe barambwiye ati dore umwami w'abatinganyi yaje mbona batangiye gukora karana mbona batangiye kwirukanka na padiri na pasiteri mbona batangiye guhungabana aravuga ati sinzasubirayo sinzasubirayo n'uko ibyo bintu bikuyeho batangira kuvusoma ngo wa murongo uvuga Sodoma na Gomora ngo nkahari abatinganyi ngo bakasa mutwe ngo bateranaga mu gutwi no mu mazuru bakarigatania mu kanwa bakarigatana no mu mabuno yabo numva ninjye bari kubwira mpita nirukanka ntago nongeye kujya mu rusengero ige buryo bana bara pasiteri nabari abasenzi mu itongo n'abasenzi bita profeti nabo nabateka mitwe aho kuzi kugira ngo umuntu ajye kugusengera ngo uve mu butinganyi nawe akinye mu mugore we akava no gutingana n'abagabo bagenzi bakajya no kujyama n'umugore abari bisekise urumva icyo kintu mani genda kubyiza ukuri nta kintu mwambesha mwabanyamukuru umwe mwaba kristo umwe nta kintu mwambesha turabazi ibyaha byanyu turabizi
jewe mu rutwa nange ubyemerera ko ndi umutinganyi utingana ku karubanda jewe igihugu cyaranyashyiriye n'imiryango yaranyikire n'inshuti zaranyakiriye hanyuma ababyeyi bawe babyakira gute cyangwa inshuti ababyeyi banje cyangwa inshuti zibyakira nkuko nawe ubyakira eh hagize nk'umuntu kugisha inama ko ashaka kujya mu butinganyi wa mugira hiye namubwira ati yoka byarawe nimba ubijemo byikunze uzatinganye nabo bahoje bo uzatinganye n'abafite hormone kugira ngo utezaje urenganye kubera ko iyo baguciye amafiriyeri hari imiti imana yaturemanye zo mu bibuno byacu iyo miti turitse kwa kundi k'umuntu bo yabarayisugi cyangwa ari imanzi icyo gihe uhita uyoyo kugahita ushiramwe neza ugahita ubiyoboka ugahita ubikomeza kubera ko biryoshye rwose biryoshye nk'ubuki ntago wabicika ngo bikunde uhita ubikunda ugahita urahamara seka yoreka tuganire utarajya muri buno butinganyi wigeze uryamanaho n'umukobwa so jyewe nakubeshye ntago ndarya abantu umukobwa kuva wavuka kuva navuka cyakoze aro nigeze gushyiramo agatoki ndavuga ati reka numva ukuntu bakobwa bateye ni izina ry'Imana jyewe nagize amatsiko umunsi umwe ariko nabwo bwakeye rwose ndi kwibaza ati ibintu nakoze ni ibiki mitanira nk'agahinja rwose ndavuga ati uko byarawe bishatse kuvuga yuko kuba ukora ubutinganye nuko wumva aribyo bikuryoheye nako urangira biryoheye rwose ako wakugira ngo ngembe uriho ntingana nawe rwose naburara eh ukarara utariye pe nkarara ntariye nk'iwenda nkicwa n'inzara ni izina ry'Imana ese nkubeshe ko numva wapfuye uhagaze napfuye mpagaze ariko ntuvuge ngo napfuye mpagaze kuko ni beshi bangambanira ni beshi bangambanira kuko njye ari beshi mbangomba kugira inama hanyuma ngagira abantu inama ugira abantu inama ugira inama nk'umuntu wese wumva ibyo bintu ashaka kubijyamo so umuntu wese wumva ushaka kujya mu butinganyi yahamagara 0786 oya sigoretse kuvuga izo nimero wizivuga tuzanazikuramo umuntu wamugira ihe inama ubu aka kanya umuntu nagira inama muri aka kanya ushaka kuza mu butinganyi yayoboka rino tsinda rigize ubutinganyi agaperereza agashaka umuntu waba ubikora wavukanye hormone akamugize ngo wamugira inama yo kubireka oye yabizamo tugatingana neze nge simba mukeneye yiga batinganye turi imboneka rimwe uziko ushobora kwiruka ashaka umuntu mutingana ukamubura ereka buri muntu wese aharanira uburenganzira bwe niba umuntu ashaka abandi muyobya ariko si ukubuyobya nge ndi kuvuga umuntu ubishaka ntabwo nabwira inama umuntu utabishaka ariko nanone umuntu ubikunda cyangwa umuntu ubyifuza ntabwo namugira inama yo kubizamo pe kubera ko ubutinganyi wabugiyemo uri kumva baguca amafiriyeri rwose bakagupanura rwose bakagutinga ku karubanda rwose bakakuritagura rwose bakakumenagura rwose uri kumva bikavuza ubuhuha rwose n'abaturanyi bagahurura rwose bagashungera ku buryo uzajya usigara winira no ku muhanda ku buryo rwose uzasigara winyarira nk'uruhinja ibyo ni ibibi ku buryo wambara na pampa ku muhanda hanyuma kubyo bintu ari bibi niye nama nyine nziza wagira nama nabagira nuko mwebwe mwaguma uko muri mugasinga Imana ikabahuza n'abanyu abantu batarabikoraho n'ababikoze mwe mwabivamwe abantu babikoze bigushobokiye kubivamwe mwabivamwe ariko nanone ku bantu nanone babikunda mwabizamwe ariko nanone ntago wajya mu kintu udakunda inama nabagira ku bantu babirota ku bantu babitekereza babireka burundi kuko si byiza kuko niba guca amafiriyeri rwose uzasigara winera ku muhanda rwose nta n'ubu uzanatakira si kukubesha pe genda kubyiza ukuri ku ibyo mvuga ni ukuri kwitwa umutinganyi ntabwo byoroshye nanjye ubwanjye ubu tuvugana hari aho nyura bakantera amabuye bigutera isoni bintera isoni nditsimba rwose nkihisha aso ibyo nk'uwo musatsi uhoraho kayo uyu musatsi ndawambara rwose nigijya nishyiramo agasitiringi nkambara n'agakondawuti nkambara n'agasutiye nyine tu nkimudaringa fureshi nyine avuga nyine ati mana warakoze kundemera abantu duhuje igitsina umusatsi ku mutwe se ufiteho undi musatsi cyangwa uba wabyambeye gusa ni gutya nyine njye mpora gutya njye mu muhanda ni ukugenda ni gutya njye ntabwo ufite isoni isoni njye nazigira ku muntu wanyiyenjejeho nkazigira ku muntu mbese umbangamiye ariko ubundi njye mba numva nemye nta kibazo ufite ntacyo umutima ushinja kubera ko njye niko nakuze nako navutse nta n'umuntu wampindura usibye Imana yonyine yego Eyo reka tugane ku musozo wa kino kiganiro wari wavuze ati icyo nshaka ni ugusaba yago imbabazi umwana watabagwe umwana watabagwe umwana witabagwe wabo yago nitabagwe umwana witabagwe yaje keje none dore ibyo mutangiye kumukorera oya ndakubwiza ukuri nabamurwanya nabamurwanya kandi mabamurwanya ntago ndimo yigeze nyumvaho biriya bintu na mbere hose gihe nahise nsa sinzobe mvugisha ukuri
ariko barancutse nakubeshe jewe abadukurikiye muri aka kanya ntago nagera ntabibwiye neza bihagije dutangiye ya weekend mvuye mu kibada ndumva ngurumana ndumva shaka kukumasa ngafata icyo kimuri uzusange mu buriri jyuri menge singuha gahenge jyewe mu munota ntero duturishana shaka ko twemezanya bagute mu dupapa tumba nkundu kunuruka inyuma ukaze sunika nutakanda kuzimya uye kunyima wanabyicuza kuko buri saha bandimo ndaka nagusanga mu nzozi kuri finganzi sazi biswi na dekanti gudufata we n'umubandi ndabakunda cyane amara y'imana akomeza abane namwe.